Nta kuntu wambwiraga ngo amafaranga garagiye. None ko natarenze aha ngaha wambwira ngo ye mukobwa, garuka hano nkubwire, garuka hano nkubwire. Ko warize bite byawe? Ako mafaranga urakampereza niwo kajanye, urakampereza. Urakampereza niwo kajanye ako mafaranga kanje. Ntabwo mabuja arambweza ngo njye guhaha ibishimbo, none amafaranga ndi kugabura kandi niwaho duhuye. Amafaranga yanjye urakampereza. Amafaranga ngiye uranzi. Bimeze bite se? Amakuru se? Ni sawa. Wowe se? Umeze neza? Umeze neza ni sawa tu. Nanjye ni neza. None se ya gahunda twari dufitanye ya mafaranga undimo ko igihe twari twavuganye cyarenze bimeze bite? Ariko ayo mafaranga ndayakeneye cyane pe. Kuko wagerageza ukayanshakira. Kuko karega nayakugujije nk'umuntu ukwizeye nk'inshuti. Toraguye ugomba kuyazana tukayagabana, kuko uyafashe ndi kukureba, uyakuye hasi ndi kukureba. Ariko kari waranasaze, ahari uranshinja gutoragura, wabonye hari ikintu njyewe ntoragura? None se Rafika, nkubaze, ko nkubonye wunamye, wari wunamye hasi kubera iki? Wari uri gukora iki? Kandi njyewe uyatoraguye nkureba, kandi nanjye ubwanjye nari nayabonye, nuko unanze kuyafata. Umva Kariza, wa mukobwa we, unshingukaho, unshingukaho. Njye nanunamye ndi kureba imbaraga se mu isogisi yarimo kundya, warangiza ngo njyewe natoraguye? Natoraguye ibiki se? Kandi we wunamye nkureba, kandi unayafashe ndi kukureba. Ayo mafaranga ugomba kuyazana. Ngenda kubwa ngo ntayo Tukayagabana. mfite, nta nayo nigeze ntora, ntayo mfite, nta nayo Wunamye ntoraguye. uri gukora ikintu niba nawe wafashe? Ni imbaraga se, nkuvuga ko ari imbaraga se nabaga mu Iyo isogisi yarimo. mbaraga sa wunamye ukayifata iminota irenze ingahe? Wagiye kureba imbaraga se ukamanza wakebaguza, ureba abantu niba bahari? Ni imbaraga sa nyabaki? Ijyawe ikintu nshaka ni amafaranga kanje. Nimba utari bukampereze nta kintu turi kuvugana, ni amafaranga kanje. Uzi amafaranga ngiye uranzi? None se nimba natakuzi muri iki gipangu uri kujya gukoramo iki? Nshaka amafaranga kanje. Iyo nakubwiye ko amafaranga kamabuze uri bukampereze, uri bukampereze. Njyewe ngwagize ngo uri buncike amafaranga kamabuze, uri bukampe naho kajanye. Nta wundi muntu duhuriye aha ngaha, uraba amafaranga kanje. Ndakuza nkubwire. Ntaho ndi bukuraguze. Tubigenza aha. Kora uko wumvise. None se mabuja ko ari bume mama? None ubwo amafaranga niho kajanye, niho kajanye. None nta kintu umbwira amafaranga. Nyine reka nkubwire. Niba urashaka ko ngufasha ngo uyashake. Ntacyo. Reba wumve. Ntacyo, ngaho mfashe, ngaho mfashe, nta kibazo, ni kubyemera. Ngufasha ngo tuyashake, umuntu wayakwibye cyangwa se niba yanaguhaye simbizi. Oya, none se n'amafaranga ntago arimo, ntago arimo amafaranga kanje, uri bukampereze. Rero kuba wamemukira ukaba utayama, rero uba umemukira cyane pe. Ahubwo kuba narayakugujije nkwizeye, wayanshakira ukayampereza, sibyo? Yego, sawa, ntarimo, ngaho reka ngutegereze. Mwiriwe. Twiriwe se niweho utanga kwirirwa? Iminsi maze aho yasese niweho unyiriza. Ese madamu, ko mbona uri kumbwira nabi nibyo bigutunze, cyangwa ni gutya se mwakira abashitsi wanyu cyangwa? Umva muko, wowe nta mushyitsi nkubonyemo, ahubwo mbwira vuba ikikugenza, ubundi uve hano ugende. Hari igihe gabuye muri ibi bitaro byawe. Ubwiza byo. Oya, amafaranga nziragamba, uragamba, uragamba. Rero nkubwira wa mukobwa we, ngerekane yicare, niba ukikomeje kunshinga ngo tugabane amafaranga. Wicara, wicara iki ngana kuzo mbaraga sa turebe nyine, izana iyo mbaraga sa tujye mu kiganza. Ngenda buze ndakane yicare, ahubwo niba unaharara nawe turarana aha ngaha. Umva Rafu, ugomba kuyazana ayo mafaranga turagwe tukayagabana, bitabaye ibyo. Ndakubwira, nushaka umve no hejuru, nta mafaranga ntoraguye. Nawe mva hasi. Mve hasi? Reka nkubwize ukuri rero, ubu aya masaha tuvugana ndarara nicaye hano, ndebe ko turi burarane hano. Niba uri ku irondo, ngaho icara rwose, ariko ayo mafaranga byanze bikunze ugomba kuyazana hano tukayagabana. Niba udashaka ko nakuzajya nawe twafatanya. Ngaho. mfata, noneho mfata amafaranga ugomba wowe urakampereza sha, kajya nkwereka. Mwasakuje cyane, muri mwabyutse n'umuntu muzima, ndavuze ngo muzima. Sha, ndakwereka, sha, ndakwereka. Ko warize n'ibyo. Uyu mukobwa yamwariye amafaranga, yamwariye amafaranga. We mwese muzima. Yamwariye amafaranga, ntakampereze, atwaye 5000 arakajanye ni muraka urakakata. Ukuye mu mufuka. Oya, ntaho yabikuye mu mufuka. Zana aya mafaranga hano, umva, yarekuza kuko ari muri iki Kare, kiganza. Reka nkubwire, genda kubwa nta mafaranga mfite. Umva, urayazana. Nta mafaranga mfite, kandi ndakubona nta uyafite. mafaranga mfite. Urayafite. Ndakubona nta Urayafite. mafaranga mfite. Ugomba Ntayo kuyazana. natoraguye, nushaka ubimenye Mwarakuze amafaranga iki ugeze kiganza n'ubu. rero turebe. Na- Rekuze. Njyago ndaje nguhondagura. Uhonda, Wa mukecuru. uhonda. Genda guhonda. Ntago wamonda. Ngenda Ahubwo guhonda. ugomba kuzana amafaranga tukayagabana. Ariko uri umusazi cyangwa ntabwo uri umusazi? Ahubwo wowe ni umusazi, ni wowe. Reka nkubwize ukuri, njye Umbwize nta ukuri. mafaranga mfite. Ahubwo azana ako kaboko hano. Ndakubwira nta mafaranga mfite. Umva, urayafite. Nta mafaranga mfite. Urayafite, Ndakubwira nta ugomba mafaranga mfite. kuyazana ahubwo. Nta mafaranga mfite. Urayafite. Ariko ubwo Nakuza nyine turebe niba utayafite. Mbese abaye atari amafaranga wabyitwaramo ute? Ko nzi ko ariyo ngarekuza nyine, kuko nayo uri gufata. Umva mada, reka nkubwire, hano ngaha naje kuhashaka umugabo wawe, nta kindi kingenzi aha ngaha rwose. Arahari? Ntahari? Njye kabiri kangaho mbaza umugabo wanjye? Ego ko kuba mukubajije se ni ikibazo? Ese wansubije neza ukareka kumokera gutyo? Ubundi umugabo wanjye uramushakira iki? Kari uwanjye ni uwawe. Mwajya mumenya gahunda zo gushaka abagabo banyu, mukareka kwigwa mwatwaye abagabo b'abandi. Ego ko mwami wanjye. Umva nkubwire muvandi, ntabwo ukaraga nubwo uri iwawe, unyumve neza. Ariko ubukobwa nk'ubu buba bwarigize amahabara, bwarigize amashinzi. Reba nkawe mu by'ukuri ukuntu ungana nk'urudodo washyira mu rushinge rukajyamo, warangiza ngo niho ushaka kuntwara umugabo. Ubwo nyine nari nicaye ahangaha, urumva, ubwo sinzi ukuntu ubwo iyo kivanye mu mufuka, imifuka ndabona iragize, gahita kivana mu mufuka, urumva? Uretse ko kivanye mu mufuka uri kuyamushinja. Oya, kandi nyine ndatambitse gutya ahita agatoragura aka mafaranga yawe akampereze. Oya, Amafaranga agira nyirayo. Oya, arakampereza rero. Ndakubwira nawe wandaya, nawe. Ariko wa mukobwa we, uri inshinzi cyangwa iyo ubona umfashe gutya ndi umuntu w'umugabo, wumva nta n'isoni ufite? Isoni ziki? Tumva, ahubwo aya mafaranga uteraguye tutayagabana. Ubu hagize mbese umuntu uza agasanga umfashe gutya yagira ngo Tutarayagabana ndagukubita, ahubwo n'aba bantu bahari babireba. Ndakubwira rero, ndekura. Ubwo uyazane hano ku Ndekura. neza Ndekura. tuyagabane. Tuyagabane. Uyazane ayo mafaranga tuyagabane. Ariko ndumiwe koko, ni gute umuntu w'umugabo yifata akunama hasi akamara iminota, amasegonda afata, yarangiza akayimarana iminota irenze 3 mu ntoki ze? Urumva mu bwonko bwawe ari hazima? Ni gute umuntu w'umugabo yifata agatoragura ibuye, yarangiza akamara iminota 30 yanze kurirekuza? Byongeye uri no kurirwanira n'umwana ufite imyaka cumi n'ingahe, uri umuntu ufite ubwanwa ugiye no kuzana imvi. Ubwo iryo buye wari ugiye kurikoza iki? Umva nkubwire rero wa mukobwa we, iri buye naringiye kuryicisha imbaragasa. Ye, ndumiwe koko! Ubu se uri umugabo? Wese uri umugabo, ahubwo uri imbwa. Mwumve mbabwira, nimba mwese mutagiye kugira ngo mumfashe, shangira kumenya mwese ndabagesha, ndabaca. Umva rero wakigabo, umva, ni bene bakwice, amahane yawe ndayamenyereye, reka mbareke nigendere. Umva, ndakwiyamye. Umva nkubwire wowe rero sha, ntabwo uvanga utama amafaranga yanjye. Wari wanaka. Oya, uraba amafaranga kanje. Reka gusiganira mu Oya. yawe. Ariko si bwo bose ko bagira amafaranga, ubwo ikibazo cy'amafaranga bigenze gute? Mabuja ari bume mama amaherezo, mabuja ari bume mama, ari bume mama. Ariko nanjye aka kanya naho ndi bugere muri uwo, ngiye guhita mfatiraho nigendere, njye ku rupagaso cyangwa ngiye gushaka ahandi akazi. Uza ngo iki wa mugore we? Ariko uzi ko abagore bangana nkamwe musuzugura, ngo ngengana nk'urudodo? Urudodo nyine, ahubwo asa n'urudodo. Urudodo ukuntu urubona ni runini weho bitewe n'ukuntu ungana. Ego ko mwami wanjye rero, umva rero nkubwize ukuri muvandi, uranyumva neza? Ndeba neza, unyitegereze hose hose, uri kundeba cyangwa ntabwo wandebye? Nkuremo hose undebe. Umugabo wawe, nako ni abagabo bakeneye abakobwa bameze nkatwe, bafite amataye nk'aya yacu, apana bino byawe wagira ibisa ni ibiki ndi kubona twagira, sinzi ibintu uba wapakiyemo no ngumu kugira ngo amatako gaze. Bakeneye udutaye nk'utu ngutu, nitwo tugezweho. Rero umva nkubwire, ushaka wamarira ukandikira umugabo, kuko nubwo yagukoye sha, izo yagukoye zapfuye ubusa rwose. Ubwo nasiko nera na nyoko baricara ngo babyaye umukobwa. Ngwiki, reka ndebe. Ego ko mwami wanjye, dore ikibuno ko wagira n'intebe y'igare, ariko reba udutaye tugezweho, uratubona neza. Uranyumvira inshinzi y'umukobwa di ni kwa gakobwa warangije kuruka ibyo urukanga ucishwaho ugende. Umva nkubwire wa mugore we, reka nkubwize ukuri, sinshoboye kuva ahangaha narabona umugabo wawe, kuko umugabo wawe niwe wanzanye ahangaha, nta kindi cyanzanye ahangaha. Sinshoboye rero kugenda namubonye, urabyumva neza. Nakubwiye ko nawe uriya washinze, ahubwo aho bakunkure hejuru. Ego ko mwami, nawe uriyo se ninjye ndi kuvugana nawe akambwiye ko aryamye. Niba aryamye se araryamye nyine, ariko nawe ubona. Okay, niba aryamye nshishwa ahangaha ngende njye kumwirebera, ibyo ni ibiki? Ariko se kandi ko batekaga umuceri n'umutsima se kandi nanone? Oye, naho naririra umuceri n'umutsima, reka nahe, reka nahe so, reka na ariko oya, nanone naba nkoze ubujiji uno musi kariya kanyama bosi yahashe se kandi nanone ubu koko kancike? Ariko mana yanjye, reka nkwereke, shangiye gusubira kwa mabuso nashakanye.